Dutangiranye inkuru yacu n'abanyeshuri bane, abatipe babiri n'abakobwa babiri. Ubwo disiko bari bari muri ibyo ngibyo, ubona ko nyine ushaka kwifotoza, ariko nako nyine umutipe nguyu wasunitse aba agira amasoni, ntabwo aba akunda abakobwa. Ubwo disi ubona ko nyine bashaka kwifotoza, uyu we nyine yigirira isoni z'abakobwa. Ubwo nyine ubona ko disi ni udukobwa tubiri n'abatipe babiri. Ese biragenda bite? Ubwo disi batangiye kwifotoza. Uko bifotoza nyine, umutipe ubona ko ari umujangwiri, ntabwo aba azi n'ibyo ari byo. Ubwo disi babandi bahita babacenga, bo bahita bunama, hasigara abangaba babiri. Nk'uko muri kubireba, bababariye agafoto kabo bari bonyine. Ubwo disi barakwereka ni akantu bapanze kugira ngo nyine baze gusigara ari babiri, ariko ikigaragaza ni uyu mukobwa wabipanze. Ubwo disi barakwereka undi munsi mu ishuri, abakobwa babiri b'inshuti, nk'uko nyine bakunda kwipangira utuntu twabo, baravuganye bati: "Genda ubikore, genda ubikore." Ubwo disi wabo n'inshuti ye yaraje yegera wa mutipe ari gusoma igitabo, aramubwira ati: "Umeze ute se? None se waretse nkagufata agafoto? Ngiye gushaka ifoto yawe." Umutipe ati: "Kwe, nta kibazo, ngaho mfotora, hari ikibazo se?" Ubwo ko disi ni agakobwa keza kaba kaje kubwira umutipe nyine ngo agafotore. Bakora itangira gufotora, wa wundi yaje muturika inyuma, aza mu ifoto ye. Uyu mutipe we ntabyo azi. Ubona ko disi utu dukobwa nitwo twapanze ibintu ngo tuze kubikora. Uretse kuba subscribe nutarayikora, ndetse nawe wabikoze, ndagushimiye, Imana iguhe umugisha. Kandi ukeneye n'izindi nkuru, wagana channel yacu yindi yitwa Vazi Media, ukaza kureba izindi nkuru tubagezaho. Ndaza no kuba link muri description. Ngo disi barakwereka bakomeje kwifotora, ka gakobwa nako kari mu mafoto y'inyuma, ariko umutipe we atabimenye. Umutipe agiye kumaka telefone ngo arebe amafoto ye, umukobwa arabyanga ati: "Mpa hano se, reka nigendere." Ubwo disi barakwereka undi munsi, none wa munyeshuri yiryamiye ku ntebe, wa mukobwa noneho nyirizina yariyizi ati: "Njyewe noneho," ati, "uyu munsi ndakwegera, byanga byakunda ko ngufitiye crush." Ngo disi uyu mukobwa afitiye crush kano gasore nyine, ariko murabona ko disi ni utunyeshuri twiza nk'uko nyine muri kubibona. Disi agakobwa karaje kabanza kareba niba mu ishuri nta muntu urimo kugira ngo ataza kumuseka. Ngo disi yazanye telefone, gafite ubwoba ati: "Mana yanjye, noneho yankuta, ndabigenza gute?" Yatangiye kuza amucunga asinziriye, atangiye kuvuga kanifata agasinapu na kanifata agaselfie kugira ngo nyine tuze kuza kukamwereka nyine nyuma yakangutse. Mbese umukobwa atangiye kwifotora, atangiye kumufata nyine, bafata agasinapu. Mu kujya kuramo mu ifoto, abona wa mutipe yakangutse, ati: "Ndapfuye noneho, mana we." Agiye kugira umutipe ati: "Garuka hano se." Ubona ko disi n'umutipe nawe yabaye, ariko ubundi ngewe imboga zirizana, ngewe nzireke. Ngo disi umutipe nawe ati: "Garuka hano." Batangiye kwifotoza, agakobwa karabyishimira, umutipe akajya amwiyegamishaho, umukobwa biramurenga ati: "Yewe, muzika ari romantique." Ubwo disi inkuru disi nayibazaniye, iyi nkuru nayibazaniye zo kubaryohera. Disi umukobwa yakomeje kwifotora na wa mutipe. Bakore undi munsi, wa mukobwa w'inshuti ye yatangiye kumugirira ishyari, yacunze umukobwa agiye kwicarira, undi nawe araza yicara muri ya ntebe ye, atangira kureba umutipe ati: "Ako ubundi uzi ko nange naracikanwe, burya uri bogari bigeze ahangaha." Ati: "Kano gakobwa kari karakuntwaye." Ati: "Umva, genda sha, uyu nguyu ngiye kumwitwarira." Ubona ko disi ubukobwa bubiri bwari inshuti, none umwe nawe atangiye gutwara undi mutipe w'abandi. Undi nawe yagize umujinya ati: "Haguruka sha." Amukurura imisatsi ati: "Ngewe nta soni, ngewe ku mutipe wanjye." Ngo disi umutipe byaramudenze ati: "Ntise abakobwa babiri burya barandwanira, siko ntabyo nari nzi se?" Ati: "Kumbe bankina agakino." Ngo disi umutipe we nta n'umwe bakundana aha ngaha, ariko uyu mukobwa uyu nguyu turi kureba abamufitiye crush, uriya nawe yatangiye kuyimugirira. Ubona ko yatangiye kugirira uyu nguyu uri hasi, batuye hasi. Disi agakobwa kabyara karenzi ati: "E, nta soni sha, nta soni." Disi umukobwa yaramurebye ati: "Uzi n'ikindi se? Ati: 'Reka nze nkwereke.'" Ubona ko disi umutipe baramukuruye, umukobwa ati: "Umva, ngewe uranzi se?" Ubwo disi barakwereka yahise amusoma kugira ngo arishe agashiha uriya wicaye hasi. Udisi wari uri hasi yarabirebye ati: "E, e, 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 uranamusoma nta soni, uramusoma kandi mudakundana." Ubwo disi umukobwa yavuze ati: "Wambonye, ariko wambonye, ni uku ngewe nkora, ngewe uraza gushaka kuntwarira umusore shana nishakiye, nta soni." Disi agakobwa byarakarenze. Bakwereka undi munsi, umukobwa yicariye, arahaguruka aragenda, yahise ashavuga ati: "Ngeka nisohokere." Udisi umutipe nawe aramucunze ati: "Eh, aragiye." Yakuye akantu k'impeta, ariko kari akantu k'umutuku mu gikapu cye, aravuga ati: "Eh, aragiye." Ahita agashyira kuri ya ntebe ya wa mukobwa. Ubona ko disi n'umutipe nawe yatakayemo, nawe yagomba kuri uriya mukobwa. Havuze ati: "Ewana, aka gakobwa keza kuko ntago nakitesha." Disi kuri ko umukobwa yaragarutse, araza yivira mu kabureke ngo yicariye ku ntebe ye nyine akomeze amasomo yiyigire. Ataricara abona akantu ku ntebe ye, aragafata ati: "E, aka kantu kari keza se, ninde wakampaye?" Batwereka umukobwa yari yifitiye crush y'uriya mutipe, yiviriye muri break asanga bashyize akantu ku ntebe ye. Dore ko umutipe ari kumureba, aramucunga ati: "E, ninde araza kugenza gutera?" Ngo disi umukobwa atangiye kubaza ati: "Ntabwo ari akawe, ntabwo ari wakampaye?" Abandi bati: "Hoya, ntabwo ari njyewe." Abatangiye kubaza class yose ati: "Ntabwo ari weho?" Undi ati: "Ntabwo ari njyewe." Gusa kuba subscribe utarayikora ese nawe gusa, ndagushimiye, Imana iguha umugisha. Disi umukobwa yageze kuri wa mutipe aramwegera: "None se kumbajije abantu bose ngo ntabwo mubaza abantu bashyize bambaye kano kantu, ntabwo ari weho?" Umutipe yaragafashe nkawe yakamusubije, ahita akareba cyane, ahita akavuga ati: "E, aka kantu se kari keza wana, ninde wakaguhaye di?" E, ari kujyana n'amahirwe. Udese yaragafashe atangira kukambara nk'impeta, ati: "Wambonye se, karanambereye." Ati: "Ni njye wakaguhaye." Ati: "Ahubwo ugomba kukambara." Udese umukobwa byaramurenze ukuntu banamukunda, kavuga ati: "Eee, uko nanjye yatangiye kunkunda." Ati: "Ariko njye ntabwo nabyemera." Udese karajijishije kataragenda, umutipe yaragakuruye ati: "Turajya hehe se? Turimo urujisha nasoni?" Atuve ko se kutankunda? Ngo disi watangiye kureba nk'akana ko mu jisho, ubona nyine indoro nziza cyane, ubona ko nyine utunyeshuri twiza ariko tutaramenyana cyane ariko dukundana. Ngo disi yakwereka wa mukobwa wundi yakomeje kugira ishyari, batweretse mu kanya afite shokora ya yindi nyine imwe ibirenduka, abapanze abandi banyeshuri bati: "Tugiye kugenda tubishyire ku ntebe ye, noneho kaze kabyicaremo bazi kugira ngo nyine yinereye." Ubwo disi ubona ko abakobwa bagize umujinya, bagize ishyari, ngo yikundiye umusore, nawe aramukunda, baragenda batereka ku ntebe ye biriya bintu nyine kugira ngo aze kuza abyicare. Dore disi ngo umukobwa araza akabyicaramo atabizi. Ese Mana yanjye, arabibona? Disi wandi uravuze ngo uti: "E, kagiye kubyicaramo wane kate kuntu basa kugenda." Umukobwa disi yaje abyicaramo ariko ntazi ibyo ari byo, ntazi yuko hari ibintu bamuteze. Ndebera nawe abakobwa bagira umushiha, abakobwa bagira ubugome n'abandi banyeshuri. Bakwereka disi wa wundi wabikoze yahise aza avuga ati: "Ewana, ndaguhamije di, pfa kuba ntabyo wabonye." Yaje amwendereza, afata igitabo cye ati: "Mwamubonye uyu mukobwa? Mwamubonye? Yaje yanakerewe wana." Ati: "Mwakabonye di ngo katwaye uriya musore?" Ngo disi umukobwa nawe yarahagurutse atangira kumushikuza igitabo ati: "Mu gitabo cyanjye." Ngo disi abandi baramusetse bati: "E, murakabona, ariko murimo kumubona di ngo yinereye di." Undi nawe mutipe nawe aba yisinziriye, amaze kwisinzira aricura, abona ibintu barimo bakorera mukobwa, abona ntabwo ari byiza. Disi umukobwa yarebye ku ntebe ye, abona hari ibintu bamusize, abona hari ibintu bamuteze byakozwe n'andi na kano gakobwa, kandi imbere bahoze ari ishyari. Ubona ko disi bose bafuhirana kuri uriya mutipe. Mutipe yarabirebye ati: "E, nta soni, nta soni, njyewe uyu mukobwa nta soni birimo kumukorera." Disi umukobwa mutipe y'gentle yagutse, afata ikote rye ry'ishuri yambaraga, aravuga ati: "E, nta soni." Disi yaraje aryamye kwa wa mukobwa kugira ngo nyine badakomeza kumuseka, ari nakarara wa mukobwa ati: "Mva, ndaje urambona." Ndetse agakobwa byarakarenze ati: "Urakoze cyane." Ati: "Se burya n'uyu mutima mwiza urawugira?" Ati: "Nagukunze ntabizi yo." Ubona ko disi abandi baguye mu kantu ati: "Yo, mbega umusore usika mutabaye we, kandi nibo babikoze." Ngo disi umusore yaraje amushyira ku ruhande ati: "Umva, n'undi munsi ntimuzongere kubimenyera." Ngo disi akureka akandi kabikoze atakurura imisatsi ati: "E, nta soni se, nta soni, wowe uragenda." Ngo disi aramukuruye, araza, akimara kumukurura amushyira muri bya bindi ari we wabyikoreye. Muri kubibona? Reba nawe igihembo cy'ibyo kugambanira inshuti yawe. Ngo disi yaragiye, bimwe babateze wa mukobwa, umusore ahita abimushyiramo ati: "Mba, n'undi munsi ntuzamenyere kandi ntuzongere no kumumenyera." Ngo disi arakwereka umukobwa nuko yasebye, atangiye gusubira mu ishuri aho ngaho, ari nako n'abandi bakundana ubona ko bishimanye cyane.